예, 한나와 브니나의 싸움에서 한나가 승리했다는 말이죠. Okay, we saw the first battle, the Hannah and Brina, then Hannah won. Then this is the next battle we are going to see. Twamaze kubona urugamba ruri hagati ya Penina na Hana, none tugiye kureba n'urundi rugamba ruri 두 번째 싸움은 엘리의 두 아들과 사무엘의 싸움이다. And the second battle is between the Samuel and son of Eli. no urugamba rwa kabiri ni hagati ya Samueli n'aba abahungu ba Eli. 예, 사무엘상 2장 17절 말씀에 보면 이 소년들의 죄가 여호와 앞에 심히 크면 그들이 여호와의 제사를 멸시함이었더라. 1 Samuel chapter 2 verse 17. noneho Samueli wa mbere igice cya kabiri umurongo wa 17. 1 Samuel chapter 2 verse 17, please read. umurongo wa 17 uravuga ngo nuko rero icyaha cy'abo basore kirakomeye cyane imbere y'Uwiteka kuko cyateye abantu kuzinukwa igitambo cy'Uwiteka. 이렇게 짧게 요약되어 보면 이들은 재물에 대한 범죄 예에 해망물에 수종되는 여인들과 동침하는 그런 죄를 더했죠. The sons of the Eli, they committed sin, stealing from the offering, but aside from that, the chapter 20, verse 22. nuba ngo aba bahungu ba Eli bakoze icyaha cyo kugira ngo bajye bakoresha ibitambo byaje guturwa nabi babyiba ariko hari n'icyaha kindi bakoze ku murongo wa 22. They lay with the women who were serving at the entrance to the tent of the meeting. icyo gihe basamanyije abagore bajyaga baje mu iteraniro. 그러므로 사무엘은 하나님의 궤에 있는 여호와의 전에 누워있다가 하나님의 부르심을 듣게 되죠. Then Samuel has called by God, just laying down on the beside of the ark of the noneho covenant. Imana yahamagara Samuel yaramubwiye ngo ajye yiryamira iruhande rw'isanduku y'isezerano. 사무엘상 3장 19절 말씀을 보면은 이때부터 사무엘의 말이 땅에 하나도 떨어지지 않았다 이런 말이죠. As we look at the 1 Samuel chapter 3 verse 19. uko tubisanga muri Samuel wa mbere 3:19. Let none of his word fall to the ground. nta jambo na rimwe Samuel yavuze ryigeze rigwa hasi. 세 번째 싸움은 블레셋과 이스라엘 싸움입니다. The third battle is the fight between Philistine and Israelites. noneho urugamba rwa gatatu ni urugamba rwari ruri hagati y'Abafilisitiya And Israelites. n'Abanyisirayeli n'Abisirayeli. 엘리의 두 아들을 하나님께 이스라엘의 하나님을 멸시하자 하나님은 이 두 아들을 한날에 죽이시겠다고 경고하셨죠. Because God warned the two sons of the Eli, because these two sons of Eli looked down on God, so God warned them, okay, I will kill you on the same time. noneho icyo gihe kubera ko aba bahungu ba Eli barakaza Uwiteka yarababwiye ati mwebwe rero nzabicira umunsi umwe. 이 싸움에서 결국은 이 두 아들이 죽고 언약궤를 빼앗기게 되죠. The battle between Philistine and Israelites, the two sons of the Eli, they died. noneho icyo gihe urugamba rwambikanye hagati y'Abafilisitiya n'Abisirayeli b'abahungu ba Eli bapfiriye umunsi umwe. 네 번째 싸움은 이제 사울과 암몬 사람의 싸움입니다. The fourth battle is between Saul and the people of the Ammon. noneho urugamba rwa kane ni urugamba rwabaye hagati ya Sawuli hamwe n'Abamori. 이스라엘 백성이 왕을 요구했을 때 사울을 기름 부어서 왕을 세우죠. The Israelites asked to raise a king, then the God anointed Saul to become a king. noneho Abisirayeli batakambiye Uwiteka bati natwe turashaka umwami. noneho umwami Uwiteka abarobanurira Sawuli. 왜냐하면 그 훌륭한 사무엘의 아들들이 사실은 아버지의 행위를 따라가지 않았어요. Because the very great person, the Samuel, but Samuel's son, they couldn't follow the attitude of his father. noneho ikibabaje hagati aho nuko abana ba Sawuli batabashije gukurikiza uburyo ki Sawuli yanagendaga. 그래서 이스라엘 사람들이 우리도 저 이방인들처럼 왕을 세워달라고 요구를 한 것이죠. So Israelites, they request to God, like Gentiles, we need a king. noneho Abisirayeli babwira Imana bati nk'uko abanyamahanga bagira umwami natwe watwihereye umwami.
기스의 아들이었던 이 사울을 세워서 왕을 삼죠. The Saul, who is the son of the geese, the God raised Saul to be a king. noneho icyo gihe sawuli niwe imana yarobanuye kugira ngo abe umwami. Geese. 그런데 이스라엘 사람들은 사울을 왕으로 인정하려고 하질 않아요. But the people of the Israelites, they do not admit the King Saul. ariko rero ikibabaje b'abisirayeli bashakaga umwami none imana ibahaye sawuli ntabwo nubwo bamwakiriye ngo bamwishimire. 이때 암몬 사람 ise wa sawuli 나하스가 이스라엘로 쳐들어와요. Then the Nahas from the people of the Ammon, he attacked to Israel. none icyo gihe rero hari urugamba abamori bagabye ku bayisirayeli. 사무엘상 11장 6절 말씀에 보면은 If we look at the 1 Samuel chapter 11 verse 6, none iyo urebye samweli wa mbere igice cya 10 umurongo wa 6 사울이 이스라엘을 능력하는 암몬 사람의 말을 들을 때에 하나님의 영에 크게 감동돼요. 1 Samuel chapter 11 verse 6, and the Spirit of God rushed upon the Samuel when he heard these words, and his anger was greatly kindled. noneho icyo gihe samweli wa mbere igice cya 11 umurongo wa 6 wanditse ngo sawuli yumvise amagambo umwuka w'imana muzaho cyane uburakari buramuzabiranya cyane. 그래서 이스라엘 사람들을 모아가지고 싸움에서 승리하게 돼요. So Saul gathered the Israelites, then he won this battle. noneho icyo gihe rero sawuli yegeranya abisirayeli noneho anesha urwo rugamba. 다섯 번째는 사울과 블레셋과의 싸움이에요. The fifth battle is between King Saul and Philistine. noneho urugamba rwa gatanu ni urugamba rwari ruri hagati ya sawuli n'abafilistina. It's written 1 Samuel chapter 13 verse 1 to 7. noneho byanditse mu gice cya 13 umurongo wa mbere kugeza ku wa 7 muri samweli wa mbere. 사울이 다스린 지 2년이 지난 후에 블레셋과 전쟁이 시작돼요. The King Saul lured an Israelite for the 2 years, then this battle begins. noneho umwami sawuli ayoboye imyaka 2 abisirayeli nibwo urugamba rwatangiye. 전쟁을 시작하기 전에 먼저 하나님 앞에 번제를 드리는데 사무엘이 와 있는데 사무엘이 오지 않는 거예요. Before the King Saul started this battle, but he gave burnt offering to God first, then he invited Samuel, but Samuel didn't come on that place. noneho rero mbere yuko samweli ajya kurwana uru rugamba rw'abafilisitiya yateguye sawuli ajya kurwana urugamba rw'abafilisitiya yateguye igitambo ariko hagati aho ngaho yahamagaye samweli ngo aze samweli ntiyaje. 사무엘이 늦으니까 백성들이 흩어지고 사울이 마음이 다급해진 것이죠. Because Samuel didn't come, so the Israelites, they are so nervous and they scattered. Then King Saul has mind that hesitates. noneho icyo gihe rero ubwo abisirayeli bahamagaye samweli ntaze abisirayeli bararakaye. 급해진 사울은 자신이 직접 번제를 드리며 어리석은 짓을 범해요. Because this King Saul so nervous, so he himself gave the burnt offering to Lord Jehovah God, but it's a very silly action. kubera yuko sawuli yategereje samweli agatinda kandi samweli niwe agomba gutamba ibitambo sawuli yafashe icyemezo arabitamba mu mwanya wa samweli. 번제를 다 마칠 즈음에 사무엘이 도착해요. It's almost finished about the burnt offering. Samuel came. mbese mu gihe yari agiye kurangiza gutamba icyo gitambo nibwo noneho samweli yahingutse. 사무엘상 13장 이제 13절에서 14절 보면은 If we look at the 1 Samuel chapter 13 verse 13 to 14, none urebye samweli wa mbere igice cya 13 umurongo wa 13 kugeza ku 14 이 사울이 번제를 드렸음을 알고 사무엘이 사울에게 왕이 망령되게 행하였다가 the Samuel noticed that Saul committed a sin that you have done foolishly. noneho maze samweli abwira sawuli ati wafuditse. Samuel said to Saul, you are foolish. samweli abwira sawuli ati wafuditse ntiwumva itegeko ry'uwiteka imana yawe. 왕의 나라가 길지 못하고 다른 사람에게 그 왕권을 주겠다고 얘기해요. You have not kept the command of the Lord your God with which he commanded you, for then the Lord would have established your kingdom over Israel forever. ntiwumviye itegeko uwiteka imana yawe yagutegetse none uwiteka aba akomeje ubwami bwawe muri isirayeli iteka ryose. 결국은 사울이 지금 이 에베에 실패한 것 때문에 그는 하나님으로부터 버림받게 돼요. Because of the failure of the worship
from the King Saul, then this King Saul is abandoned from God. kubera yuko uyu mwami Sawuli yagiye imbere y'Imana mu buryo butari bwo, niyo mpamvu ubwami bw'Imana yari yamuhaye yabukuweho, yabumwambuye. 블레셋과의 싸움에서는 그의 아들 요나단의 활동으로 승리를 해요. But in the battle against the Philistines, but his son, the Jonathan, because of him, he won this battle. noneho icyo gihe kubera umuhungu we Yonatani urugamba yabashije kumunesha. 사울이 이 예배에 실패하고 결국 인생 전체가 실패가 돼요. But Saul failed his worship service, then entire his life failed. ariko kubera ko uyu mwami Sawuli yagiye imbere y'Imana mu buryo butari bwo kuyiramya, ubuzima bwe bwagiye butsindwa. 우리가 예배를 굉장히 중요하게 생각해야 됩니다. So we must consider this worship service very as kubw'ibyo rero important. nimujya imbere y'Imana mu buryo bw'amateraniro no kuyiramya, mujye mubona ko ari umwanya w'agaciro kandi muyitwaremo neza. 대부분 복음 없는 교회는 예배를 하나의 의식으로 지금 변절시켜 버렸어요. So church without gospel, but their worship is just a ritual. urusengero abantu bajya guterana badafite ubutumwa bwiza, ibyo ni ibintu bidashimisha Imana na gato. 교회에서 복음이 사라져버리면 그는 종교로 바뀔 수밖에 없는 If the 것이죠. church they don't have the gospel, it will change into the religion. nuvuga ngo itorero ridafite ubutumwa bwiza rizahinduka ribe idini gusa. 사실은 로만 캐톨릭 같은 경우는 교회라고 이름하지만은 교회가 아닙니다. Realistically, we call the Roman Catholic is a church, but it's not a church. nubwo tujya tuvuga ngo itorero ry'abagatolika ni itorero, ariko mu buryo busobanutse nyabwo ntabwo ari itorero. 복음이 없으면 우상숭배와 별 다를 것 없어요. If without gospel, there is the same as idol worshiping. nuvuga ngo icyo gihe iyo ahantu hatari ubutumwa bwiza ntaho biba bitaniye no gusenga ibigirwamana. 이제 여섯 번째 싸움은 사울과 아말렉과의 싸움이죠. The sixth battle is between King Saul and the Amalek. noneho urugamba rwa gatandatu ni urugamba rwabaye hagati y'umwami Sawuli n'Abamaleki. 사무엘상 15장 3절 말씀을 보면요. 1 Samuel chapter 15 verse 3. noneho Samuel wa mbere igice cya 15 umurongo wa 3. 하나님은 아말렉과의 싸움에서 모든 소유를 남기지 말고 다 진멸하라고 이렇게 말해요. During this battle of the Amalekites, God commanded to the Israelites to kill the old people. noneho icyo gihe muri urwo rugamba ubundi Imana yari yatanze amabwiriza iyahereza Abisirayeli ko bagomba kwica buri muntu wese. 이 아말렉과의 역사는 아주 성경에서 중요하게 다루고 있어요. Actually, the history of this battle of the Amalekites, this is very important content in the Bible. kandi ndagira ngo mbabwire ngo mu mateka muri Bibiliya amateka yerekeranye n'Abamaleki igihe cy'uru rugamba ni amateka ashimishije. 앞서 본 것처럼 우리가 출애굽기에 모세의 손이 올라가면 아말렉과의 싸움에서 이기고 내려가면 졌죠. As we said earlier yesterday, when the battle of the Amalek, when Moses raised up his two hands on the sky, they won the battle. But Moses' hands put down, they lose the battle. nk'uko twabibonye ejo igihe Mose yazamuraga amaboko, Abisirayeli baraneshaga urugamba rw'Abamaleki, igihe noneho amaboko ya Mose yamanuka Abisirayeli bagatsindwa. 하나님은 아말렉과의 대대로 싸울 것이다라고 말씀하셨어요. God said to the Israelites, "You will continuously fight against the Amalek." none Imana ibwira Abisirayeli ati muzakomeza murwane urugamba n'Abamaleki. 왜냐하면 이스라엘의 가장 약한 부분을 공격한 거예요. Why? Because this Amalek attacked the weak point of the Israelites. kubera ko Abamaleki bari bazi aho Abisirayeli bafite intege nkeya, noneho Abamaleki nabo bakaba ariho bagaba urugamba. 우리에게도 이런 아말렉과 같은 싸움이 있습니다. Even we have the fight against like this kind of kandi natwe urugamba turarwana urugamba rumeze nk'urunguru rw'Abamaleki. 사단이 우리를 건드는 우리 가장 약한 부분을 건드리거든요. Satan always attacking us, our weak point. ndagira ngo nkwibutse ko Satani buri gihe akugabaho igitero akurikije ahantu ufite intege nke. 우리가 복음 안에서 영적으로 무장하지 않는다면 우리는 똑같은 상태에 놓여질 겁니다. If we do not put our arm inside of this gospel, maybe we face the same as the Israelites. nitudashyira intwaro zacu ngo turwane turi mu butumwa bwiza, birashoboka ko natwe twazatsindwa urugamba. 문제는 사울이 하나님의 말씀에 온전하게 순종하지 않았다고. But the problem is that King Saul disobedient to God's word. Disobedient. ikibazo rero nuko uyu mwami Sawuli
yubahutse ijambo ry'Imana atumviye. 이 사무엘상 15장 11절에 보면 하나님이 왕을 세운 것을 후회하신다고 말씀합니다. As we look at the 1 Samuel chapter 15 verse 11, God regret to raise a king. None icyo gihe mu gice cya 15 cya Samweli wa mbere umurongo wa 11 Imana yicuza kubera icyo yashyizeho umwami. 그래서 사무엘상 15장 23절에 보면 왕이 여호와의 말씀을 버렸으므로 여호와께서도 왕을 버리고 왕이 되지 못하게 하겠다라고 말씀하셨어요. So if we look at the 1 Samuel chapter 15 verse 23, because you have rejected the word of the Lord, he has also rejected you from being king. umurongo wa 23 w'igice cya 15 Samweli wa mbere handitse ngo ubwo wanze ijambo ry'Uwiteka nawe yanze ko uba ku ngoma. 하나님은 사울을 버리시고 그 마음에 합한 그 중심을 보시고 사람을 찾았는데 그게 다윗입니다. Then actually the Lord, the God abandoned King Saul, then he's looking for the rightful person, then this person is David. Noneho icyo gihe ubwo umwami yaramaze kwanga uyu nguyu umwami Sawuli, icyo gihe Imana ihitamo Dawidi kugira ngo abe ari we uba umwami. igice cya 16 umurongo wa 6. 사무엘이 기름불을 가지고 이새의 집으로 찾아서 다윗에게 기름을 붓죠. Samuel went to the house of Jesse, then he anointed David with the horn. none icyo gihe Samweli agenda mu muryango mu rugo rwo kwa Yesayi, noneho aragenda arobanura Dawidi amusukaho amavuta, amwimikisha amavuta. 16:13. umurongo wa 13 w'igice cya 16. 사무엘이 다윗에게 기름 부었을 때 하나님 여호와의 영이 충만했다고 말씀했죠. When Samuel anointed him in the David, then the spirit of the Lord rushed upon the David from that day forward. noneho icyo gihe amaze kumusukaho amavuta, imbaraga z'umwuka zitangira kumukoreraho n'imbaraga. 이미 얘기한 대로 사무엘이나 열왕기서의 중심 주제가 다윗이라고 합니다. As I already said, the main content of the Samuel and the Book of Kings is David. noneho nk'uko nababwiye kare mu kanya, umuntu w'imena ugaragara mu gitabo cya Samweli n'igitabo cy'abami ni umugabo witwa Dawidi. 다윗과 골리앗의 싸움이 첫 번째 나오죠. The seventh battle is between David and the Goliath. urugamba rwa karindwi ni urugamba rwabaye hagati ya Dawidi na Goliyati. 17장 46절 보면은 If we look at the 1 Samuel chapter 17 verse 46, noneho iyo urebye Samweli wa mbere igice cya 17 umurongo wa 46, 다윗이 이스라엘 군대 이스라엘을 모독하는 하나님을 모독하는 골리앗 앞에 섰을 때 the David stand against the Goliath who mock the Israelites. noneho icyo gihe Dawidi ahagarara imbere ya Goliyati wari wasuzuguye Abisirayeli. 오늘 여호와께서 너를 내 손에 넘기시리라. The David confessed that this day the Lord will deliver you into my hand. nuko Dawidi aratura bati uyu munsi Uwiteka ari bukungabize mu biganza byanjye. 내가 너를 쳐서 내 목을 베고 블레셋 군대의 시체를 공중에 세워 땅의 들짐승에 주어 온 땅으로 이스라엘에 하나님이 계신 줄을 알게 하겠다. Please read chapter 46. noneho umurongo wa 47 uyu munsi na 46 uyu munsi Uwiteka arakungabiza nkwice nguce igihanga kandi ndagaburira ibisiga byo mu kirere n'inyamaswa z'inkazi zo mu ishyamba intumbi z'ingabo z'Abafilisitiya kugira ngo abo mu isi yose bamenye ko muri Isirayeli harimo Imana. Amen. 예, 다윗이 사울 앞에 섰을 때에 자신은 사자의 발톱과 곰의 발톱에서 건져내신 하나님이 지금도 역사하고 계신다. When David in front of the sword, he confessed that the Lord who is saving me from the wild animals like bear and the lions, that this Lord still noneho protecting me. Dawidi arababwira ati Uwiteka Imana yandindaga igihe nari ndagiye ikampana imbere y'idubu, uyu munsi niyo Mana ikindinze kandi iri bungwanirire. 결국 그 싸움에서 다윗이 골리앗을 죽이고 이겼죠. Then from that battle, David killed Goliath and David won. icyo gihe muri urwo rugamba Dawidi yica Goliyati ndetse atahukana intsinzi. 이제 여덟 번째는 사울과 다윗의 싸움입니다. The eighth battle is the King Saul and the David battle. none urugamba rwa munani Sawuli ahanganye na Dawidi. 사무엘상 18장 7절 말씀을 보면은 If you look 사울이 죽인 자는 천천히요 다윗이 죽인 자는 만만이라고 이렇게 했어요. If we look at the 1 Samuel chapter 18 verse 7,
urebye Samuel wa mbere igice cya 18 umurongo wa 7 Saul has struck down his thousands and David his 10,000. turasoma ngo nuko muri iyo singiza bakaririmba ngo Sawuli yishe ibihumbi Dawidi yica inzovu. 여자들이 노래하는 이 소리를 듣고 사울이 다윗을 죽이기로 결심합니다. Because the many women, they sung this kind of a song. So Saul listened to this song, then he tried to kill icyo David. gihe abadamu n'abandi bantu baririmbaga iyo ndirimbo noneho icyo gihe mu matwi ya Sawuli yumva ntibimushimishije atangira guhiga Dawidi. 사울은 기름 부은 왕이 되었으나 여호와의 말씀을 어김으로 하나님께서 부르시는 악령의 지배를 받게 돼요. Because so, even though Saul anointed by God as a king, but he violated his word, so the evil spirit came to the Saul. kubera ko Sawuli yari yararobanuwe n'Uwiteka Imana ariko hagati aho kubera yuko yangije amategeko y'Imana cyangwa agiye nk'uko Imana idashaka niyo mpamvu umwuka mubi wamwinjiyemo. 결국 사무엘상 31장 4절에 보면은 블레셋과의 전쟁에서 사울이 죽게 되죠. So if we look at the first Samuel chapter 31 verse 4, noneho iyo urebye igice cya 31 umurongo wa 4 in the battle against the Philistines, the king Saul died on that field. icyo gihe rero ubwo barwanaga n'Abafilisitiya umwami Sawuli yaratanze. 이에 반해 다윗은 요나단의 보호를 받으면서 이제 그 사울에 피해서 마침내 이제 승리하게 됐죠. But David was protected by the Jonathan. Then he ran away from the king Saul. Then eventually David won this battle. noneho hagati aho ngaho kubera ko Dawidi yari afite inshuti ye yitwaga Yonatani noneho ikamubwira amabanga y'aho urugamba rugeze noneho Dawidi nawe agahunga uko bigenda kose urugamba rwarangiye Dawidi atahukanye intsinzi. 다윗과 사울 왕과 왕가가 조금 갈등이 계속되죠. Then the ninth battle is a conflict between David and the family line of King Saul. noneho urugamba rwa 9 ni urugamba rushyamiranya Dawidi n'urubyaro rukomoka kuri Sawuli. 여기에 이제 아말렉이라고 하는 또 이방 민족과의 싸움이 잠깐 언급되죠. Then this is also mentioned the fight against the Gentile nation and which is Amalek. noneho icyo gihe bishushanya urugamba yarwanaga n'abanyamahanga aribo bakunda kwitwa Abamaleki. 이제 다윗이 아말렉을 돌아가고 10일나게 머무는 동안에 제3일째 아말렉인이 사울의 진에서 나왔죠. Then David defeated the Amalek. Then when he stayed in the Sigla, then the one Amalek came from the King Saul's family line. noneho icyo gihe aba Bamaleki bari abuzuku cyangwa urubyaro rukomoka kuri Sawuli. 아말렉 사람이 다윗에게 와서 그가 사울을 죽였다라고 얘기합니다. Then this Amalek person approached David, then said to David, "You are the one who killed King Saul." noneho icyo gihe Abamaleki begereye Dawidi bavuga ati agatongo ni we wishe umwami Sawuli. 다윗의 반응은 전혀 달랐습니다. But David's reaction is totally different. noneho aho ngaho uburyo Dawidi yabyitwayemo biratandukanye. 사울을 죽이는 아말렉 사람들을 죽였어요. Then David killed all the Amalek who killed King Saul. noneho icyo gihe umwami Dawidi yica Abamaleki kuko ari nabo bari bamaze kwica Sawuli. 다윗은 그의 원수였던 사울의 죽음과 그의 아들 요나단의 죽음을 심히 슬퍼하고 애가를 지었다. Actually, David is so sorrowful, so sad because of the death of the King Saul, even though he is enemy to David and son of his king, the Jonathan. reba Dawidi buryo ki yababaye yumvise urupfu rwa Sawuli nyamara hagati aho Sawuli niwe wamuhigaga. So he made a song for the King Saul and King noneho icyo Jonathan. gihe ahimba indirimbo aririra urupfu cyangwa gutanga kwa Sawuli. 앞서 얘기한 것처럼 기름 부은 자를 죽인 아말렉인을 죽이도록 이렇게 얘기를 했죠. Then, as I said earlier, David killed all the Amalek who killed the King nkuko Saul. nabimbagiye mu kanya rero Dawidi yishe Abamaleki bose bari bamaze kwica umwami Sawuli. 이것은 참으로 이스라엘 사람들이 바라던 왕의 모습이었습니다. Actually, this is the true. This is what the Israelites want for the true king. ngicyo rero Abisirayeli bisabiraga iyo bashakaga umwami.
다윗은 이제 헤브론으로 올라가서 유다 지파에서 기름을 두 번째 받습니다. Then David went up to Hebron. Then he was anointed for the second time. noneho icyo gihe dawidi aragenda arongera asigwa ubwa kabiri. 유다 지파의 왕이 된 것이죠. He became the king of the tribes of Judah. niyo mpamvu rero dawidi yabaye umwami wo mu muryango wa yuda. 사울의 아들 이스보셋의 머리를 베어가지고 다윗에게 그분 말. 이제 다윗이 이렇게 유다 지파에서 기름 부음을 받고 나서 David was anointed from the tribes of Judah. noneho dawidi yarasizwe kandi yakomokaga mu rubyaro rwa yuda. 사울의 왕가는 마하나임으로 피신해서 다윗의 왕가의 싸움을 시작합니다. The older family lines of the Saul that ran into the Mahanaim, then they prepared for battle to the David family. noneho icyo gihe urubyaro rwa sawuli rwarahunze ruragenda rujya ahantu rujya kwitoza kugira ngo ruzagaruke rwagabye igitero kuri dawidi kugira ngo bihorere. 사무엘의 3장 1절에 보면 다윗은 점점 강하여 가고 사울의 집은 점점 약하여 가니라 이렇게 기록하고 있습니다. If we look at the second Samuel chapter 3 verse 1, iyo urebye samweli wa kabiri igice cya gatatu umurongo wa mbere, David grew stronger and stronger while the house of the Saul became weaker and weaker. noneho umurongo wa mbere igice cya gatatu handitse ngo nuko ab'inzu ya sawuli n'ab'inzu ya dawidi bamara igihe kirekire sawuli dawidi akajya arushaho gukomera ariko ab'inzu ya sawuli barushaho gucogora. 사울의 집이 점점 약하여 가는 중에 그의 군장 두 사람이 사울의 아들 이스보셋의 머리를 베가지고 다윗에게 와요. Because the Saul's family, they became the weaker and weaker, but the two soldiers of the king Saul, they killed the son of the king Saul. noneho icyo gihe ubwo abo mu muryango wa sawuli barushaho kugenda bacogora nuvuga ngo abasirikare babiri bo muri izo ngabo bishe abandi bose. 사무엘하 4장 1절 11절에 보니까 다윗은 의인을 죽인 악인이라고 표현하면서 그들을 죽이죠. If we look at the second Samuel chapter 4 verse 11, noneho irebye samweli wa kabiri igice cya kane umurongo wa 11, but this David killed this person because he considered him as a righteous of the evil man. noneho icyo gihe yaramwishe kuko yabonye yuko yari umuntu ukora ibitari byo. 사무엘하 5장 3절에 보니까 이제 전 이스라엘 지파가 다윗에게 돌아와서 그와 언약을 세우고 세 번째 기름 부어서 이스라엘 전체의 왕으로 삼는다. If we look at the second Samuel chapter 5 verse 3, urebye samweli wa kabiri igice cya gatanu umurongo wa gatatu, the older Israelites came back to the King David, then he anointed David as a third time anointed. nuko abakuru ba isirayeli bose basanga umwami i heburoni, umwami dawidi asezeranira nabo isezerano imbere y'uwiteka i heburoni, nuko bamwimikisha amavuta ngo abe umwami wa isirayeli, ngo bamwimitse ubugira gatatu. 이렇게 이스라엘 역사 속에서 세 번 기름 부어서 왕이 된 사람은 다윗밖에 So 없어요. David is the only king who anointed 3 times in the Bible. dawidi niwe mwami wenyine wabashije gusigwa amavuta inshuro 3 muri bibiliya. 이런 다윗이 사무엘하 7장에 들어가면요. Like in this David, when we look at that second Samuel chapter 7 verse 1 to 2, iyo turebye igice cya karindwi rero umurongo wa mbere kugeza ku wa kabiri, 먼저 다윗이 왕이 돼서 가장 첫 번째 사업한 일은 언약궤를 예루살렘 옮겨오는 것이었어요. the very first thing that David did after becoming a king, then he transferred the Ark of the Covenant to his temple. noneho ikintu cya mbere dawidi yakoze amaze kuba umwami nuko yafashe isanduku y'isezerano akayijyana mu rusengero. 처음에는 한번 실패를 해요. Actually, the very first time he moved the Ark of the Covenant, but it is failed. noneho inshuro ya mbere yagerageje kwimura isanduku y'isezerano, icyo gihe ntabwo byamukundiye. 그래서 오벳 에돔의 집에 머무는데 하나님이 오벳 에돔의 집에 복을 주셔요. So 오벳. this Ark of the Covenant stayed at the house of the Obed Edom. That's why God blessed
this house. mbere y'icyo gihe rero isanduku y'isezerano yari iri mu rugo rwa Obededomu, niyo mpamvu Imana yahoraga ihumugisha urwo rugo. 하나님께서 오베데돔에 복 주셨다는 말을 다윗이 듣고 다시 이 언약궤를 예루살렘으로 옮겨와요. The David listened that the God blessed this house of Obed-Edom. That's why the King David transferred this Ark of the Covenant. Dawidi amaze kumva yuko Obededomu ari guhabwa imigisha kubwo gucumbikira isanduku y'isezerano, nibwo Dawidi yafashe icyemezo cyo kugira ngo ayivaneyo. 그래서 이 언약궤를 보관할 성전을 지을 계획을 이제 가게 됩니다. So David had planned to establish the temple to place this Ark of the Covenant. Noneho Dawidi yari afite umugambi wo kubaka urusengero kugira ngo noneho isanduku y'Uwiteka ayimuriremo. 이 다윗이 이렇게 하나님의 집을 짓겠다고 할 때에 하나님은 다윗의 마음을 받으셨어요. When David had mind to build the house of the Lord, then the God accept his center. kubera ko Dawidi yaragambiriye, yari afite umugambi wo kubaka urusengero arwubakira Uwiteka, Imana nayo yaramwemeye. 그래서 하나님께서는 다윗이 하나님의 집을 짓는 그 일보다 반대로 하나님이 다윗의 집을 지어주겠다고 말씀합니다. So God controversially, the David wants to build the house for the Lord, but contrarily, the Lord make a house for the David. hagati aho kuko Dawidi yari afite umugambi wo kubakira inzu Uwiteka, ahubwo ikinyuranyo cy'ibyo ngibyo Uwiteka yubakiye Dawidi inzu. 다윗의 아들이 후에 다윗의 아들이 하나님의 집을 지을 것이라고 이렇게 말씀하시죠. Then the Lord said to David, the descendant of David, they will build house for the Lord. noneho ubwo Imana ibwira Dawidi ati uzanyubakira inzu azakomoka mu rubyaro rwawe. 여러분들이 곳곳에 가서 교회를 세우는 것은 너무 중요합니다. It's very important that you guys go everywhere and to build a church. ni byiza cyane kandi birashimishije, bifite umumaro. buri wese muri mwe agiye ahantu akazahubaka urusengero. 사실은 다윗은 성전을 짓지 못했지만 성전 지을 마음만 가졌는데도 하나님 다윗의 마음을 받으셨어요. Practically, the David didn't build a church temple, but David has a mind that he wants to build a church, but the Lord accepted his mind. mu buryo bufatika Dawidi ntabwo yigeze yubakira Uwiteka urusengero, ariko rero Dawidi yari afite umutima mwiza, yari afite n'ubushake, igitekerezo cyo kubakira Uwiteka inzu. 이는 참 성전 대신 이게 그리스도의 그림자이기 때문에 그렇습니다. This is the shadow of the true temple, who is Jesus Christ. iki ni igishushanyo cyashushanyaga urusengero nyarwo ari rwo Yesu Kristo. 하나님은 이렇게 성전 짓는 그 아들을 내 아들로 삼을 것이다 이렇게 Then 말씀하셨어요. God said like this: if you those who wants to build my temple, I will take care of you as my son. niyo mpamvu Imana ivuga iti abazashaka kunyubakira inzu nanjye nzabitaho ndetse mbiteho nk'abana banjye. 사무엘하 7장 14절에서 16절 말씀에 보면은 If you look at the 2 Samuel chapter 7, verse 14 to 16, iyo urebye igice cya kabiri cya Samweli wa kabiri umurongo wa 14 kugeza ku murongo wa 16, 다윗 왕가에게 하사하시는 왕의 직분을 그의 후손들이 죄를 지을지라도 영원토록 폐지하지 않겠다고 이렇게 언약해 주시죠. God promised the covenant that even though the family line of the David, they will commit this sin, but I will not perish this crown to niyo mpamvu Imana yavuze iti niyo urubyaro rwa Dawidi rwakora ibyaha ntabwo nzigera mvana mu isezerano ryanjye. 이 말씀은 중요하니까 한번 읽어보세요. This is very important, so please read 2 Samuel chapter 7, verse 14 to 16. icyo rero ni igice gifite umumaro cyane, niyo mpamvu ugiye kubasomera uwo murongo wa 14 kugeza ku murongo wa 16. Please read 14 to 16. ndabasomera. nzamubera se nawe azambera umwana, nacumura nzamuhanisha inkoni z'abantu n'ibyago by'amoko y'abantu, kandi imbabazi zanjye ntizizamwomorokaho nk'uko zomorotse kuri Sawuli nagukuye imbere. inzu yawe n'ubwami bwawe bizahoraho bidakuka iminsi yose, kandi intebe y'ubwami bwawe izakomera iteka ryose. 그러나
안타깝게도 다윗의 후예들은 하나님께 범죄함으로 포로가 되었고 다윗 왕가는 끝이 납니다. But unfortunately, the descendants of the David, they committed the sin to God. Then they drag out as a captivity. Then their family line over. nuvuga ngo ikibabaje ku ruhande rwa Sawuli urubyaro rwe rwakoze ibyangwa n'Uwiteka bajyanwa mu bunyage ndetse bararimburwa niyo mpamvu ibye byarangiriye aho ngaho bidakomeza no kuvugwa. 그들은 바벨론으로 끌려가 말할 수 없는 수모를 당해요. They drag out to the captivity to the Philistine. Then they faced so hardship and difficulty. icyo gihe babajyanyeho iminyago bajyana mu Bafilisitiya kandi bahuye n'akaga gakabije. 이런 과정을 통해서 우리가 볼 수 있는 것은 왕들은 같으나 이 언약에 근거하여서 왕위는 비게 된 것이죠. In this process, as what we can see is that the old king, the position is the same, but this task about the king is different. nuvuga ngo mu bigaragara abami bose nyine bari abami ariko ibyerekeranye n'ibyo bakoraga biratandukanye. But the place of the king, the position of the king is empty. none ugasanga kuva icyo gihe ugasanga position y'abami ntawe uyihagarariye. 이 비어있는 그 왕이 자리에 우리 주 예수 그리스도께서 앉으실 것입니다. So this is the empty place. The who's supposed to be king is there, but our Jesus Christ will be placed on that niyo place. mpamvu rero aho ngaho hagomba kuba hari intebe y'ubwami, hari umwami. igihe nta mwami wari uhari, niyo mpamvu Yesu ari we Kristo yaje akaba umwami w'abami. 누가복음 1장 32절 33절 말씀을 보면 If we look at the Luke chapter 1 verse 30 to 33, iyo urebye Luka igice cya mbere umurongo wa 13 kugeza kuri umurongo wa Luke 1 32 33. 예, 한번 읽어보세요. umurongo wa 32 kugeza ku murongo wa 33. Please read Luke chapter 1 verse 32 33. noneho turasoma muri Luka igice cya mbere umurongo wa 32 tugeze ku murongo wa 33. Please read. ndabasomera. handitse ngo azaba mukuru, azitwa umwana w'isumba byose, kandi ubwami Imana izamuha intebe y'ubwami ya sekuruza Dawidi, azima mu nzu ya Yakobo iteka ryose, ubwami bwe ntibuzashira. 아멘. 그가 큰 자가 되고 지극히 높으신 아들을 일컬 것이고 주 하나님께서 그 조상 다윗의 왕위를 그에게 주리니 영원히 야곱의 집을 왕으로 다스릴 것이며 그 나라가 무궁하리라. 이런 말씀이죠. He will be great and will be called the Son of the Most High, and the Lord God will give to him the thrones of his father David, and he will reign over the house of Jacob forever, and of his kingdom there will be no end. azaba mukuru, azitwa umwana w'isumba byose, kandi umwami Imana izamuha intebe y'ubwami ya sekuruza Dawidi, azima mu nzu ya Yakobo iteka ryose, ubwami bwe ntibuzashira. 아멘. 시편 110편 1절 7절 말씀을 보면 If we look at the Psalm chapter 110 verse 1 to 7, Psalm 110 1 to 7. zaburi 110 umurongo wa mbere kugeza ku wa 7. 이 보좌에 앉으시는 분으로서 예수는 다윗의 아들이지만 그는 살아계신 하나님의 아들로서 그의 주이시다. 이런 말씀이죠. This God is the son of David, but he is sitting on the throne. noneho Imana ni umwana wa Dawidi kandi yicaye ku ntebe y'ubwami. 이렇게 이제 하나님은 다윗에게 승리를 주셨는데 블레셋으로부터 시작해서 모압, 아랍, 에돔, 암몬 그리고 이웃의 모조리 정복에서 정원까지 받게 되죠. Then the God allowed David for the battle against the Philistine, Moab, Aram, and Edom. Then David won all the battle. Then he got the treasure from them. noneho icyo gihe Imana yemera Dawidi ko anesha Abafilisitiya, akanesha Abaramu n'Abameleki, kandi Imana imusezeranya igihembo. 그래서 이제 이스라엘 왕이 돼서 안정적으로 나라를 다스리죠. Then David became a king of Israel. Then stably he reigned over the Israelites. noneho Dawidi aba umwami
w'Abisirayeli kandi ubwami bwe bugenda neza ku Bisirayeli. 성경은 다윗에 대해서 평가하기를 하나님께서 내 마음에 합한 자라 이렇게 평가합니다. In this Bible, God evaluate this David. You are the one who have the same heart with me. noneho Imana imutangira ubuhamya iravuga iti nta wundi ufite umutima wanjye n'uwanjye nka Dawidi. 그러나 이제 다윗의 마지막 전쟁이 남아 있습니다. Then there is a last battle left of the David. hari urugamba rumwe rusigaye. The 10th battle is the fight against David and the Absalom. noneho urugamba rwa 10 ni urugamba rwabaye hagati ya Dawidi na Abusalomu. 마지막 10번째 다윗과 압살롬의 싸움이죠. The 10th battle is the David and the Absalom. urugamba rwa 10 ni urugamba rwa Dawidi yarwanye na Abusalomu. 물론 다윗이 승리했지만 실제로는 다윗이 패한 것과 같은 거죠. Of course, David won this battle, but practically, the David lost this. birumvikana Dawidi yanesheje urugamba na Abusalomu ariko mu buryo bufatika Dawidi yaratsinzwe hariya. 결국은 자신의 아들인 압살롬이 죽게 되므로 사실상 다윗이 피한 것과 다른 거죠. Eventually, this Absalom, the son of the David, this Absalom was dead. So actually, the David lost this battle. impamvu twavuga ko Dawidi yaneshejwe uru rugamba nuko yarwanaga n'umwana we Abusalomu kandi Abusalomu yaruguyemo arusigiramo ubuzima bwe. niyo mpamvu tuvuga duti Dawidi agomba kuba yaratsinzwe rero rugamba. 다윗이 그의 군대를 암몬의 라빠성 전투 현장으로 내보내고 궁궐에 있을 때였습니다. When the David he sent his army to the battle of the outside, then he just stayed at his temple. ngo Dawidi ubwo yatumaga ingabo ze zijye kurwana we yasigaye mu gipangu cyiwe yibereye. 사무엘하 12장 10절에서 12절 말씀에 보면은 자세히 나와 있습니다. If we look at the 2 Samuel chapter 12 verse 10 to 12, iyo turebye Samweli wa kabiri igice cya 12 umurongo wa 10 it is written in detail. kugeza ku wa 12 aho ngaho tubona buryo ki uko byagenze. 햇사람 우리아의 아내 바세바 동침해서 임신하게 되죠. Actually, he lay with the Bathsheba. Then he got the David laid with together with the Bathsheba. aho ngaho dusanga yuko Dawidi yaryamanye n'umugore witwa Bathsheba. 이것을 은폐하기 위해서 우리아를 불렀지만은 결국 우리아가 거절해서 전쟁국이 죽게 만들어요. And he would like to hide this fact. He called Uriah, actually the husband of the Bathsheba, but he died on the battle. kugira ngo ahishe icyo gikorwa yari amaze gukora cyo kuryamana na Bathsheba, yahamagaje umugabo wa Bathsheba Uriya wari uri ku rugamba kugira ngo bitazamenyekana. 다윗의 계획대로 우리아는 죽었는데 여호와 보시기에 악한 일이었죠. But this in David's plan, the Uriah died. But as perspective of the Jehovah God, this is so evil acting. noneho icyo gihe kubera ko Uriya nawe atumviye iyo invitation ngo ave ku rugamba hakoreshejwe uburyo bw'ibanga, noneho Uriya agwa ku rugamba. icyo gihe rero ibyo byagaragaye mu maso y'Uwiteka Imana nk'ikizira. 그래서 하나님께서는 내가 너와 내 집에 재앙을 일으키고 내가 네 눈앞에서 내 아내를 빼앗아 이웃에 주겠다 이렇게 말씀하셨어요. So the Lord said to the David, I will kill the old people around you in front of you. Then I will take your wife. Then to give the another people. noneho Uwiteka Imana bya Dawidi iti abakugose ibyegera byawe byose ndabyica mbimareho kandi ndafata umugore wawe mukwambure nawe muhereza abandi bantu. 넌 은밀하게 했지만 나는 백주에 모든 사람들이 보는 앞에서 그 일을 하겠다. You secretly did wrong things, but I will expose this happen to all the people. wowe ibyo wakoze wabikoze mu ibanga ariko reka ngushyire hanze rubanda rwose rukubone. 그래서 결국은 그의 아들 압살롬에 의해서 왕자를 잃어버려 쫓겨났다. So eventually, because of by his son Absalom, the David was taken away. His king, then he ran away. kubera icyo cyabaye umuhungu wa Abusalomu akishwa muri urwo rugamba nibwo Dawidi nawe yambuwe ubwami atangira ahunga. 사무엘서와 열왕기는 이 예언의 말씀이 고르게 분배되어 있는 것을 보입니다. The book of Samuel and the book of Kings, these kind of the words scattered, distributed fairly in the two books. niba ngo mu gitabo Samuel wa mbere n'uwa kabiri ndetse n'ibyo abami ba mbere n'abami ba kabiri aya magambo ni agenda agarukwaho agenda yandikwaho.
사무엘하 13장 14절 말씀에 보면은 As we look at the 2 Samuel chapter 13 verse 14, iyo turebye samweli wa kabiri igice cya 13 umurongo wa 14 야, 다윗의 아들 중에 암몬이 압살롬의 동생 다말을 범하고 그것 때문에 피 흘리게 되죠. the Amnon, the son of the David, is a stronger. 암몬. Yeah, he's stronger than he sleep with his Tamar's wife. Tamar. noneho turabona Yes. turabona amunoni mu gice cya 13 akinda tamari She violated her and lay with her. noneho yamufashe ku ngufu 이것 때문에 압살롬이 이 암논을 죽이죠. Because of this incident, the Absalom killed Amnon. kubera icyo gikorwa yakoze kibi abusalomu yaramwishe 그러고 이제 도망치죠. Then he ran away. amaze kumwica yarahunze birumvikana 3년 후에 압살롬이 돌아와서 백성들의 마음을 도적질해요. Then after 3 years, the Absalom came back. Then he stole the heart of his people. noneho icyo gihe nyuma y'imyaka 3 arahunguka abusalomu araza noneho yiba imitima y'abantu ba amunoni 그래서 사무엘하 18장에 들어가면은 이제 압살롬과 다윗 사이에 전쟁이 일어나게 돼요. So as we look at the 2 Samuel chapter 18, the fight against the Absalom and David began. niyo mpamvu tubona mu gice cya 18 rero urugamba rwambikanye hagati ya dawidi na abusalomu 이런 마지막 전쟁을 이제 결국은 압살롬이 죽고 다윗은 궁으로 돌아오죠. The last battle, the David and the Absalom, but Absalom was killed. The David, then the David back to the temple. noneho icyo gihe abusalomu amaze gupfa muri urwo rugamba dawidi yagarutse mu rusengero 사무엘상 2장에 한나가 불렀던 노래를 다시 보면요. As we will go back to the 1 Samuel chapter 2, the song of Hannah. iyo dusubiye mu gice cya kabiri cya samweli wa mbere tukabona ya ndirimbo hana yaririmbye ubwo yanezerwaga 거름대에서 올리사 귀족들과 함께 앉게 하시며 영광의 자리를 차지하게 하시는도다. Then you raised me from the dirty land, but you allow me to sitting with the noble person. Then you allow me to place the place of the glory. yaravuze ati yaririmbiye imana ati wankuye ku cyavu uranzamura unyicazanya n'abami kandi icyubahiro kikugarukire mana 자기의 기름 부음을 받은 자의 뿔을 높이시리로다. He raised up the horn of the oil who is being anointed. none icyo gihe yazamuye ihembe ry'amavuta ariryo rikoreshwa mu gusigwa 이렇게 사무엘에서에서 두 개의 기둥은 이 한나의 시와 다윗의 시로 이렇게 틀을 짜고 있죠. As I said, the two doorposts in this Samuel, the first is song of the Hannah, then the other one, the song of the David. nk'uko nabibabwiye rero harimo inkingi ebyiri kandi zisa zerekeranye n'indirimbo ya hana ndetse na dawidi nawe yaje guhimba indirimbo 결국 사무엘서의 전 내용은 하나님의 마음에 합한 사람인 다윗을 향하고 흐르고 있습니다. Actually, the old content of this book of Samuel is flowing to the David who is one mind to God. ni ukuvuga ngo ibyanditswe muri iki gitabo cya samweli wa mbere biragenda byerekeza bisanga kandi bisatira dawidi wari ufite umutima umwe n'imana 하나님 앞에 충성심, 그러니까 성전을 지으려고 하는 그런 충성심 때문에 그 대가로 왕조를 할 수밖에 없죠. David has a mind to build a temple to God. This loyalty got so precious, so he anointed. kandi kubera ko dawidi yari afite umutima ushaka kubakira uwiteka urusengero ibi byanejeje imana ndetse bituma dawidi asigwa 이 왕조는 예수 그리스도께서 앉으실 위를 확보하는 그런 내용으로 쓰여 있습니다. Actually, this kingship is the prophecy that Jesus Christ will place on this kingship of the line. Then it is shown. mbese ibi byari byashushanyaga yesu kristo uzaza kugira ngo yongere agarure urusengero 다윗이 죄를 범하였으나 그 이유는 보존되어서 이제 열왕의 시대가 열려지고 있습니다. Even though David committed sin, but the David exploit is being remained
then we go to the next chapter, the book of Kings. mbese nubwo ari uko byagenze Dawidi agakora icyaha uko biri kose biragaragara neza ko yari afite umutima wo kubakira Uwiteka urusengero. Nibwo nanone tuva kuri ayo mateka yo muri Samweli tukinjira mu gitabo cy'abami ba mbere. 자, 이번 시간은 여기서 멈추겠습니다. Okay, this is the end. kandi ubwo ni iherezo.